Yes, reka nongere ngusoze kandi nkwanikazo umukunzi wacu dema kudukurikira umunsi ku munsi reka ngubwire ngo urubuga gaciro cyano gospel amazo Uganda subscribe karayibu ngubutsa na utarewe yikora kuyikora kandi kugira ngo igihe cyose zadushyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro najye bashiko wakibura mu bambere ndetse kandi turushyeho no kugitubona 35 mu makuri yose ndetse n'ibiganiro bw'ibitandukanye bitambuka nga kuri Black TV none aro nubundi ongere nyemerere unize umwanya mutse cyane mu turamburire hamwe izipaza makuru mashya nubundi na makuru akomeshigenda atigisa ibitangaza makuru bw'ibitandukanye kanyeni kuva mu rukwego kuri uyu munsi wa tariki ya 21 kwezi kwa gatatu umwaka wa 2024 nubundi rero tugikugaruka ku makuru akomeye cyane na makuru nubundi akomeshwe nda aturuka ku nambara ikomeye cyane komeshwe nda ibera ku butaka bw'igucya Kongo by'umwihariko no komipaka ihuza igucya Rwanda ndetse n'igucya Kongo navuga ko ibintu byamaze kuba byahindura isura yewe na Uganda ndetse n'igucya Burundi nacyo cyari gikomeshwe nubundi gifatanya n'igihugu cya Kongo kiza magingo ya navuga ko umwuka atari mwiza habi na gato ni page za makuru tugiye kwatwara 25 mu buryo burambuye ndetse inyeshyamba zo mutwe kuba 23 mu gitondo cyo kuri uyu munsi ni mu mirwano yazindutse ahagana mu masaha ya saa 11 n'iminota nka 15 za mu gitondo nibwo zongiye kuba nubundi za rwana cyangwa se za kubita incuro ingabo z'ubucya Kongo FARDC abakomando bagira kuri 64 n'abane b'ubucya Kongo cyangwa se bari ku ruhande rwa Kongo nubundi babasha kuba bahita basiga ubuzima na makuru menshi cyane ngira ngo tubashe kuba twarebera mwe 5 kuri 5 buryo urambuye gusa none ahangana nubundi nabwo ndi ngiye nyine ndi kumwe na mugenzi wanje Ntategekimana Jean Pierre nk'ibisanzwe Ntategekimana Jean Pierre turi kumwe ku mirongo y'urugamba wakomeje kwina nubundi witegereza amwe mu makuru nubundi agiye garukwa n'ibitangaza makuru bitandukanye amakuru yagiye yandikwa n'ibitangaza makuru bitandukanye bya hari mu gihugu cy'u Burundi nk'ikitwa Source Media Burundi gikunze kuba nubundi cyakwandika ku nkuru za politique za hari mu gihugu cy'u Burundi aho nubundi cyaje kuba nubundi cyagaruka ku makuru nayo akomeye cyane avuga ko umutwe ukomoka mu gihugu cy'u Burundi witwa ADF wamaze kuba nubundi ngo wakandagiza ikirenge cyayo cya mbere ku butaka bwa kiragihugu cya Uganda ibintu byakuri uyu mwuka mubi cyane hariya mu gihugu cy'u Burundi ndetse n'igihugu cya Uganda turaza kurebera hamwe n'andi makuru nayo bagikomeshwe nda kurikirana ya makuru turakomeza kugenda nyine turebe aho ni ure ya hari muri Kongo urebye ingabo za FARDC ubuge ziri kugenda zangana ni n'umutwe wa M23 tuze kureba nyine mu gihugu cya Uganda turebe uko hariya ingabo zo ura mutwe mu Burundi cyangwa se ura IDF na rukunda ageze ku gihugu cya Uganda tugende turebe uko ingabo za Uganda zikomeje kujyamira amajanja cyangwa se zishaka gukomeza kugenda zihangana n'ura mutwe hari andi makuru nanone akomeje kugenda rero agarukwaho cyane nubundi avuga ko by'umwihariko ku ruhande rw'u Rwanda ni ku mupaka uzwi Petite Barriere ngira ngo abakunzi bacu badukurikira umunsi ku munsi barabizi ko kuri uriya mupaka wa Petite Barriere nubundi ukunze kuba waberaho ibibazo bigiye bitandukanye nubundi ni ibibazo rero by'abasirikare bagenda baraswa ngira ngo urabizi bo mu gihugu cya Kongo ha ni nyuma y'ibitero by'indege se cyangwa se by'igisirikare cya Kongo ni nyuma yuko ejo nyine ku munsi w'ejo tariki ya 20 kwezi kwa gatatu mwaka ni 2024 ni nyuma y'ibisasu ingabo za leta ya Kongo cyangwa se ingabo za FARDC zarashe ku bagwanye ba M23 ni nyuma yuko ibyo bisasu byahitanye umuturage umwe wo muri Kongo cyangwa se bihitana n'ahandi hantu hitwa nga Rwanda Tribune aho ngaho ni isoko byaje kuba ibyo bisasu bihitana aho ngaho dore ko ibyo bisasu byakomeje kugenda bihasiga ibintu byinshi by'ibimenyetso bitandukanye dore ko n'uwo mugore wapfuye cyangwa se uwo mugore witabye mana yasize abana batatu nabo bana batatu bakaba bagiye mu bitaro na makuru menshi cyane tugikwa twari burimo no 5 kuri 5 mu buryo burambuye ndetse turebere hamwe uburyo nubundi umwuka utifashe neza hagati yizi mbibi ndetse no hagati y'iyi mbibi mpaka ihuza ibihugu byombi nubundi ndavuga igihugu cy'u Rwanda igihugu cya Kongo igihugu cy'abaturanyi cy'abarundi ndetse na hari ya ku gihugu cya Uganda kugeza magingwa nubundi ukomeza kugenda ubona ko kiri ku ruhande rwa leta igihugu cy'u Rwanda ko mu gihe cyose nubundi leta ya Kongo yatangiza intambara ku gihugu cy'u Rwanda nubundi Uganda ishobora kuba nubundi atabara igihugu cy'u Rwanda na makuru akomeye cyane rero ngira ngo tubashe kwa twari 5 kuri 5 ndi kumwe na mugenzi wanje Ntategekimana Jean Pierre nubundi nguko bamaze kuba wabyumva icyo tugusaba rero mbere yuko turambura aya makuru nubundi usibye kudutega amatwi witonze kugira ngo ubashe kuba wamenya buri update yose yagiye isohoka kuva ku munsi w'ejo ndetse no kugeza magingo aya ndetse tunagusaba no gusiga igitekerezo cyawe ngo muri comment kugira ngo tujye tubona kubana natwe 5 kuri 5 mu makuru yose ndetse n'ibiganiro bw'ibitandukanye bitambuka nga kuri Active mwayikaze niba amaze kubikora mwayikaze muri aya makuru cyangwa se muri izi update zacu
Lika tudatinzira nubundi aduhere ku makuru nubundi akomeje kugenda aturuka hariya mu gihugu cya Uganda nyuma yuko umutwe wa ADF komeje kugenda nubundi bitangazwa ko wamaze kuba nubundi watanze kugenda uhungabanya umutekano wa leta y'Uburundi ni inkuru yakurikiranye mu bitangazamakuru bitandukanye iyo nkuru nk'umuntu wabashije kuba nubundi wayisoma mu bitangazamakuru bitandukanye wumvise ari zi gahunda zihari z'uyu mutwe wa ADF wese uyu cya Uganda cyo gifite iyihe gahunda ku gihugu cy'Uburundi nyuma yuko nubundi imitwe cyangwa se umutwe w'inyeshyamba uturuka mu gihugu cy'Uburundi nubundi ari gukomeje kugenda ushaka uburyo wahungabanya umutekano wa leta y'igihugu cy'Uburundi wa leta y'igihugu cya Uganda muri zuko ya murakoze cyane urebye neza uri amutwe ADF naro uri amutwe ukomeza ugwanya leta y'Uburundi leta nako ya Uganda nimugiye leta ya Uganda nayo ikomeje kujyamira amajanja cyangwa se igisirikare cya Uganda nimugiye yuko ibyo byose byabaye mugiye uwo mutwe ADF naro wageze mu gihugu cya Uganda ukimara gukandagira mu leta ya Uganda nawe yabimenye dore ko ubu ngubu ukuriye umutekano muri Uganda cyangwa se ministeri w'umutekano muri Uganda ese atangaza yuko uko byagenda kose bagiye guhangana ni umutwe ADF naru dore ko uyu mutwe waturutse mu gihugu cya Kongo ariko nubundi ari umutwe ucumbitse muri Kongo ariko nubundi akaba ari umutwe w'iki gihugu cyangwa se usanzwe uva mu gihugu cy'Abarundi ariko uyu mutwe nta gucumbitse mu Burundi aho gucumbitse mu gihugu cya Kongo ni nyuma yuko nyine umaze kwinjira mu gihugu cya Uganda Uganda nayo yahise bimenya dore ko umutekano wakajijwe haba ku mipaka ndetse no mu mashyamba yo mwakira gihugu cya Uganda dore ko ushinzwe umutekano muri Uganda cyangwa se ministeri w'umutekano muri Uganda yahise avuga tangaje yuko uko byagenda kose uyu mutwe wa ADF naro nubwo ugwanya ubutegetsi bwa Uganda nacyo nana kimwe bawukoraho ahubwo bishoboka ko uyu mutwe ugomba kwirukanwa mu gihugu cya Uganda byaba ngombwa akagiramo nabamwe bafatwa kandi bakabihanirwa nukuvuga ko ibyerekeranye no kuba nubundi uyu mutwe wa ADF udashobora kuba watuma umutekano bamukiya cyane hagati y'igihugu cya Uganda ndetse n'igihugu cy'Abarundi kwiza magingwa nubundi cyamaze kwihuza n'uwitwa Frex Atwani Kisekedi Chirombo mukuru w'igihugu cya Kongo ndetse binatangazwa ko rwose yamaze kuba yagura igisirikare cy'igihugu cy'Abarundi kugira ngo abashe kuba yakifashisha muri intambara nubundi akomeje kugenda ategura ku gihugu cy'u Rwanda cyangwa se yifuza kuzatangiza ku gihugu cy'u Rwanda ya urebye aho ngaho nyine igisirikare cy'u Burundi ko cihuje n'igisirikare cy'a Kongo urebye aho ngaho n'ubu ngubu ni tujya kuvuga kureba ku Rwanda nubwo u Rwanda rugomba rukomeza kugenda rushinjwa ko rufasha umutwa wa 2023 nubwo u Rwanda nago rubihakana rwivuye inyuma ariko n'igihugu cy'a Uganda ubu ngubu kiri gukorana n'u Rwanda kubujyo ki nubundi igihugu cy'a Kongo cyangwa se ubwo Burundi buramutse bufatanyije na Kongo bugatora u Rwanda nubundi na Uganda yaza ku ruhande rw'u Rwanda byose none bigafatanya ugasanga Kongo ifatanyije n'u Burundi ariko n'u Rwanda narwo ruri kumwe na Uganda na nisano ujya kureba urasanga igihugu cya Uganda ubu ngubu kiri gukorana n'u Rwanda bya hafi haba mu bintu bya gisirikari mu bintu bya diplomasi ibintu byose Uganda ubu ngubu uri kumwe n'u Rwanda urebye mbese ni ibihugu bibiri muri East Africa biri kugenda byihuza nubwo bagendaga bavuga ngo leta ngo ya Kongo ngishaka ngo kugirana nyine ngo ibiganiro n'u Rwanda ngo birebe ukuntu nyine ngo bagarura amahoro cyangwa se ngo ukuntu bagomba kuganira ku kibazo cy'umutekano nyine muke ubarizwa hari mu burasirazuba bwa Kongo ariko nubundi byo bintu ubu ngubu isa tuvugana ntago biri gushoboka bitewe nuko niba ADF naru cyangwa se umutwe wo muri gihugu cy'u Burundi niba urwanya leta ya Uganda nubundi nuko leta ya Uganda nayo ubu ngubu isigaye yikoma Burundi cyangwa se igikoma n'uwo mutwe kubera ko ubu ngubu leta ya Uganda ntago icyumvikana cyane n'u Burundi bitewe n'uwo mutwe uwo mutwe nawe n'ubugwanya abayobozi b'igihugu cya Uganda birumvikana ubwo nubundi ni ukwitega umwuka mubi cyangwa se tukareba uburyo Uganda iri buze kuba yabyitwaramo niba iri buze kuba nubundi yakubita izi nyeshyamba zikabasha kubona ubundi zasubira hariya hakujya mu gihugu cy'u Burundi cyangwa se mu gihugu cya Kongo nko bari basanzwe bacumbitse reka noneho iyi page ya makuru tuyo tuyisoreje aha ngaho ubwo turebere hamwe andi makuru nubundi yazindutse avugwa mu buryo bugiye butandukanye ni amakuru y'imirwano nubundi ikomeje kugenda ihanganisha inyeshyamba z'umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cy'igihugu cya Kongo FARDC gifatanyije n'ihuriro ryabo ririmo imitwe y'inyeshyamba ya FDLR iza ku isonga Mayimanya Tura urubyiruko rw'abazarendo ingabo zo mu gihugu cy'u Burundi n'ubundi hakazamo n'ingabo zo muryango wa Sadeke ndetse n'abacancuro b'abazungu izi nyeshyamba rero ndetse n'ikigisa cy'igihugu cya Kongo n'ubundi bongeye kuzindukira mu mirwano ikomeye cyane aho bongeye gucokoza inyeshyamba zo mu twa M23 ariko navuga ko ibyaje kuba n'ubundi byava mu rugamba rw'abahanganishije kuva hagana mu masaha ya saa 11 za mu gitondo atari byiza habe na gata
amakuru aturuka hariya mu mihandi ya Minova za Shasha ndetse na hariya mu bice bihana imbibi cyangwa se mu misozi ikikije Sake harimo no duce twa Ndumba biratangazwa ko uyu mutwe wa M23 ngo ngiye kuba wakora ibikorwa bidasanzwe abagira kuri 64 nabane bo mu ngabo z'igihugu cy'u Burundi cyangwa se nabo mu ngabo n'ubundi cyangwa se tukatuvuge abo mu ihuriro ry'ingabo z'igihugu cya Kongo barimo n'ubundi zingabo zose zihurije hamwe ngo zifatanye na leta ya Kongo abagira kuri 64 n'ubundi nabane bo bamaze kuba bahasiga ubuzima n'imirwano yari imeze ute nk'umuntu waje kwa n'ubundi yakurikirana ibyaya makuru ya uko bimeze iyi mirwano yabaye mu gitondo cyo kuri uyu wa 21 cyangwa se tariki 24 mwezi ukwezi kwa gatatu mwaka wa 2024 aho igisirikare cya Kongo niyo mitwe nyine bafatanyije dore ko n'ingabo za SADC nazo zari zihari ubwo bazindukiraga ahantu iyo mu 23 yari kambitse bagezeho nyine basa nk'abikoze mu nda dore ko igisirikare cya mu 23 cyangwa se uyu mutwe wa mu 23 ukomeje kubujyamira amajanja ukomeje kuba witegura cyane aho byagenda uko byagenda kose uyu mutwe rero nakindi wakoze dore ko bahanganye muri iki gitondo cyo muri uru rukwerera bahanganye rero birangira abasirikari cyangwa se ingabo z'igihugu cya Kongo cyangwa se za FRDC byarangiye nyine bishemo abasirikari 64 aba bose ubu ngubu izisaha bari kugenda bashakirwa uburyo bashingurwa cyangwa se bashakirwa ubutabazi dore ko n'ibindi bikoresho byagiye bihangirikira ibikoresho bimwe na bimwe bya FRDC bagiye babihajugunja bagenda birukanga ubwo bagendaga ubwo ingabo za M23 cyase uyu mutwa wa M23 byarangiye ugenda ufata ibikoresho bimwe na bimwe izo ngabo za FARDC zagiye zijugunya ko bivugwa ko hari ibindi bice bigiye bitandukanye uyu mutwe wa M23 wagiye wongera kwigarurira hari agace uyu mutwe wa M23 waba wamaze kumenya ko kongiye kwigarurwa n'izi nyeshyamba zo mutwe wa M23 bagakwiye mu maboko y'ingabo z'igihugu cya Kongo cyangwa hajemo cyo kibazo cyo kuba n'ubundi haburiye mu buzima bw'abesha ariko nta gace nyeshyamba zo mutwe wa M23 zongiye kwigarurira ya agace rero inyeshyamba za M23 ubu ngubu zafashe cyangwa se ubu ngubu zirimo na gace bita Mihambwe ako gace gaherereye hariya ugiye kwerekeza za Masisi naho umutwa wa M23 nako gace ubu ngubu urimo kugenzurana inyuma yuko nyine yavaga ahantu ho ingabo za FARDC zari zicumbitse ubu ngubu aho bari gusanga ingabo za FARDC zicumbitse ni naho hantu bari guhita bagwanira ugasanga nyine ako gace barakigaruriye n'abaturage bagakomeza kubarinda neza ubu no kuvuga ko izi nyeshyamba zafashe ibirindiro cyangwa n'ubundi kara gace gasanzwe aho ngaho zafashe ko umva ko nyine zirimo kugenda zifata uduce tukambitsemo ingabo z'igihugu cya Kongo byari ibirindiro cyangwa se kara gace n'ubundi gasanzwe n'ubundi kigiturage ya kara gace n'ubundi gacumbitso abasirikari ba Kongo ba leta ya Kongo nubwo bari bahari ntago byari birindiro ariko n'ubundi ubu ngubu niho bari bakambitse ubwo rero M23 niko gace yaje kubambura dore ko n'abaturage ubu ngubu bameze neza M23 ikomeza kubahumuriza ibabwira yuko nyine umutekano wabo urinzwe neza birumvikana reka dusimbukire ku zindi page nshya z'amakuru n'ubundi akomeje kugenda agarukwaho mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye nyuma yuko Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyuma y'amagambo yatangaje avuga ko nta biganiro akeneye kuba yagirana n'umukuru w'u Rwanda ari we His Excellency nyakuba Perezida Paul Kagame kugeza amagingo ya n'ubundi nabwo hari hatangira ibi biganiro gusa nawe ng'umunyamakuru cyangwa se umunyamakuru ariko unasanzwe uri umusesenguzi ni iki kintu twakitega muri ibi biganiro na nyakuba Perezida w'u Rwanda ari we nyakuba Perezida Paul Kagame yamaze kuba yakwemera ko agomba kuzabigirana no witwa Felix Antoine Tshisekedi mu magambo make ya ni iki kintu ubona twakitega ese ibi biganiro no biramuka bibaye bizahosha ikibazo cy'umwuka mu cyangwa se cy'umutekano mu kiya cyane ko mushigenda ugaragara hagati y'ibi bihugu byombi cyangwa n'ubundi bizatuma icyuka kibigi tutumba cyane noneho birangire na ya ntambara kwa tumaze iminsi twumva leta ko ngo yifuza ko yatangiza ku Rwanda nayo ariyo ibashije kuba n'ubundi yatangizwa uratubwira mu magambo make ya cyane kugira ngo tunyarukire mu zindi page z'amakuru akomeje kugenda abica bigacika mu bitangaza amakuru
turebyaho ngaho kuva perezida wa Kongo nyine yemera yuko agomba kuganira na perezida w'u Rwanda ni nyuma y'amagambo mabi yatangaje ari kwiyamamaza. Ntabwo twavuga yuko nyine amagambo yatangaje ashaka amajwi, ariko nubundi yatangaje amajwi mabi cyane avuga yuko ngo perezida w'u Rwanda ngo nubundi ngo ndabini ibiganiro bazigera bagirana ngo kerekana bahurira hehe ngo mwijuru. Nyuma rero y'ibyo ngibyo nubundi yaje kongera gutangaza yuko yavuganye na perezida w'u Rwanda yuko bagomba kugirana nyine ibiganiro bakareba ku mpamvu nyine umutekano w'u Rwanda cyangwa se umutekano wa Kongo ukuntu ugomba gukomeza no kurindwa bakagwanya iramitswe iri hari muri Kongo. Nubundi ibyo biganiro nubwo bizaba twakekaga yuko cyangwa se twabyitega nko mu byumweru bibiri biri imbere, ariko nubundi ibyo biganiro nta kindi bizatanga kuko nubundi bagiranye ibiganiro byinshi abana uri amuhuza wabo hari mu gihugu cyangwa bagiranye ibiganiro byinshi, ariko nubundi ibyo biganiro perezida wa Kongo cyangwa se Tshisekedi akanakomeza nyina akarenga kuri ibyo biganiro ahubwo agakomeza agafatanya n'iyo mitwe. Nubundi ibyo biganiro nibi nabahuza ntago twiteze yuko amahoro cyangwa se intambara hari mu hagati ya M23 n'igisirikare cyangwa ngo ntago twiteze yuko yahagara kuko nubundi ni iminsi myinshi nige kirekire banaganira hajyamo abahuza bakaganira kwa kira kibazo, ariko nubundi perezida wa Kongo we nubundi kigaragara ntagashaka amahoro ahubwo nukujijisha hari ibindi akeneye. Birumvikana ashobora ko nubundi afitemo agatego nubundi yifuza kuba yatega igihugu cy'u Rwanda, gusa nubundi no kwitega ibigomba kuba byavamo kugeza magingo. Rero nubundi tunyarukiye mu yandi makuru akomeshwenda agarukwa ku butaka bw'igihugu cya Kongo, nuko nubundi abaturage bahariya mu mugi wa Goma bona amahoro bafite nyuma yuko nubundi umutwe wa M23 ukomeshwenda wigarurira ibice by'igiturage bikikije uyu mugi wa Goma nk'agace gahana imbibi n'uyu mugi wa Goma agace ka Mugunga. Iza magingo biratangazwa ko umutwe wa M23 wamaze kuba nubundi ibisa naho wamaze kuba wateramo ibirindiro bikomeye cyane, kandi aka gace nubundi kagasanzwe gaturukamo ibyo kurya bigiye bitandukanye byatungaga abatuye mu mugi wa Goma. Ese kugeza magingo ya niki kigomba kuba cyakitegwa ku nyeshyamba z'umutwe wa M23 zikomeshwa nubundi zigarura ibice bigiye bitandukanye mu magambo makia tunasoza iki kiganiro cyangwa se n'aya makuru nubundi akonishwenda agaruka mu bitangaza makuru by'ibitandukanye. Murakoze na nisa nyine ikintu abaturage ba Kongo ubu bishimira cyangwa se ahantu hari kubera imirwano nuko M23 iri kumara gufata gace ntiyite ngo abasirikari ba Kongo ngo baracyarimo, ahubwo ikagerageza kurinda abo baturage nyine agace imaze gufata abaturage batuye ikagerageza kubarinda. Dore nka gucya hari igihe M23 iri gufunga imihanda, ariko nubundi ibiryo biri guturuka Goma bigiye guha bigiye nyine muri itwo tundi duce, nubundi M23 iri kubirekura bigatambuka ni mugihe nta kindi kintu kiri gutambuka, ariko nyine ibiryo by'abaturage babo bigakomeza bigatambuka. Ni mugihe M23 yo ivuga ko abo baturage nyine nubundi ari ababo nta mpamvu yo kubicisha inzara cyangwa se kugira ngo babeho nabi. Ibyo kimwe nuko nubundi umutwe wa M23 uvuga ko urimo kugenda urwanira uburenganzira bwabo ndetse n'ubw'abandi baturage bagenzi babo bimwe agaciro ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo, by'umwihariko abaturage b'abanyamurenge ndetse nabo mu bwoko bw'abatutsi. Bivugwa ko nubundi ari bo bakomeshwe ndabahigwa ko ari ku butaka bwa kiragihugu cya Kongo. Ikibintu uyu mutwe wa M23 ukomeshwe nda utangaza ko utazigera wemera ko byakomeza nubundi biba ku butaka bwa kiragihugu cya Kongo. Ni byinshi byakomeshwe nda bivugwa ndetse mu yandi makuru yacu atatu gena tubagerezaho izindi update ziragenda zitugeraho uko uraza kuba nawe uri hafi ari nakugenda ubona makuru yose agiye atandukanye akomeshwe nda avugwa mu Rwanda, hanze y'u Rwanda ndetse no muri ibi bihugu bya East African Community, kugira ngo ubashe kuba wamenya amakuru yose nubwo ndakomeshikenda aturuka muri ibyo bihugu byose bigiye bitandukanye, dore ko bikomeshinda bigaragaramo umwuka utari mwiza uganisha ku ntambara. Rika mashe gusoza nubundi nshimira mugenzi wanjye ateye Kimana Jean Pierre, nawe ndagushimiye ateye Kimana Jean Pierre. Tugiye kuzatubana mu kiganiro cyangwa se mu makuru agiye atandukanye tugiye kuzajya tubagezaho biciyanga kuri Braka TV. Nge ndabakunda cyane, nitwa Tizero Fabrice, nanababwira ngo andi makuru agezweho ni mukanya gatuya cyane, ni nako kandi ngubitsa no gusiga igitekerezo cyangwa ngo muri comment kugira ngo tujye tubona ko